murakoze cyane bakunze Ibendera TV, twizere ko mumeze neza cyane mwongeye kwirirwa aho muri hose. Ubwo ndavuga bari mu mujyi wa Kigali, mu ntara zigiye zitandukanye z'igihugu ndetse no hanze y'igihugu. Nitwa H Jambe nk'ibisanzwe, kandi tugiye kubana mu makuru agezweho ku isaha y'umugoroba, agiye kwita ku ngingo z'ingenzi izikurikira. Muri Uganda turaza kubabwira inkuru ikomeje kuvugwa cyane n'irahizwa ry'abagize guverinoma ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni yabaye kuwa 8 Kamena 2026, ariko cyane twibanda kuri inkuru ivuga ko mwene wabo wa Vice Perezida wa Uganda yakoze agashya amwirahira rye. Umwe mu bafitanye isano na Vice Perezida wa Uganda Jessica Alupo ni umwe mu bakomeje kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga kubera imyitwarire yagaragaje ubwo uyu mugore yarahiraraga inshingano ze muri manda ya 7 ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Ariko kandi tukiri muri iki gihugu cya Uganda, turaza kubabwira ko umwe mu banyamideli bakomeye cyane muri iki gihugu Kisitu Kirabo yasabye imbabazi kubw'amashusho ye y'urukozasoni yashyizwe hanze kuva mu ijoro ryo kuwa 8 Kamena 2026. Mbuga nkoranyambaga by'umwihariko z'abantu bo muri Uganda hakomeje gukwirakwizwa amashusho y'urukozasoni ry'umunyamideli akaba n'umwe mu nkumi zizwi cyane muri iki gihugu Kirabo Kisitu. Aho mu gihugu cy'u Rwanda ho turaza kubabwira ko umuhanzi wamenyekanye cyane nka Yampano yafunzwe iminsi 30 y'agateganyo. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse uwo Rizagwira Floriye uzwi nka Yampano umuziki gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Bakunze Ibendera TV, rero izo nizo ngingo z'ingenzi tugiye kwibandaho muri aka kanya. Icyo turasaba ni kudukura ushinge kugira ngo dukomeze tubane 5 kuri 5. Ikaze. Murakoze bakunze Ibendera TV, tudatinze munyemerere duhere kuri iyi nkuru muri Uganda ikomeje kuvugwa nta kindi n'irahizwa rya bamwe mu bagize guverinoma nshya ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Ariko cyane twibanda kuri inkuru iri kuvuga ko mwene wabo wa Vice Perezida wa Uganda yakoze agashya ubwo uyu muhango warimo uraba wo kurahiza abagize guverinoma. Umwe mu bafitanye isano rya hafi na Vice Perezida wa Uganda Jessica Alupo ni umwe mu bakomeje kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga kubera imyitwarire yagaragaje ubwo uyu mugore yarahiraga izi nshingano muri manda ya 7 ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Umuhango wo kurahirira bamwe mu bagize guverinoma nshya muri Uganda wabaye kuwa mbere tariki ya 8 Kamena 2026. Jessica Alupo wari Vice Perezida muri manda ishize yongeye kugirirwa icyizere ahabwa uyu mwanya, ndetse ni umwe mu barahiye kuri uwo munsi. Ubwo Alupo yajyaga rero kurahirira izi nshingano yerekejwe n'abo mu muryango we harimo n'uwo mugore wakoze ako gashya. Alupo ageze hagati avuga indahiro ye rero, umwe mu bagize umuryango we wari wasazwe n'ibyishimo yananiwe kwihangana amuca mu ijambo atangira kuvuga amagambo menshi ashima Perezida Museveni. Uyu mubyeyi yumvikanye agira ati: "Ayi Perezida Museveni, Imana iguhe umugisha. Museveni arakarama, guverinoma yawe irakarama, Alupo arakarama, uzaba Perezida wa Afurika. Warakoze cyane ku bwawe no ku bw'ubuyobozi bwawe." Nyuma yo gutuza k'uyu mubyeyi rero, Alupo yakomeje indahiro ye. Ibyakoze n'uyu mubyeyi byafashwe nk'ibidasanzwe kuko abaherekeje umuryango kurahira nta kintu baba bagomba kuvuga ndetse nta n'umwanya w'ijambo bahabwa. Niyo mpamvu byatangaje abantu benshi abari muri uwo muhango, ndetse bikaba bikomeje kugarukaho cyane n'abakoresha imbuga nkoranyambaga.
Bakunzi b'Ibendera TV rero tukiri muri Uganda, munyemerere tuvuge no kuri iyi nkuru uyu munyamideli ukomeje gutangaza abantu benshi, akomeje no kuba urwamenyo ku mbuga nkoranyambaga. Uwitwa Kizito Kirabo yasabye imbabazi ku bw'amashusho ye y'urukozasoni yashyizwe hanze tariki ya 8 Kamena 2026 kuva mu ijoro ryo kuwa 8 Kamena 2026 ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko z'abantu bo muri Uganda. Hakomeje gukwirakwizwa amashusho y'urukozasoni y'umunyamideli, akaba n'umwe mu nkumi izizwi cyane muri iki igihugu, yitwa Kirabo Kizito. Ni amashusho bigaragara ko uyu mukobwa yifashe ari wenyine mu cyumba, icyakora agahamya ko atigeze ayafata agamije ko asakazwa hanze. Gusa yisanze aya mashusho yo mu cyumba yagiye hanze, ari naho yahereye asaba imbabazi abakunzi be. Ni amashusho 3 yashyizwe hanze rero, harimo rimwe rifite amasegonda 4 uyu mukobwa aryamye mu buriri ari kwikora mu mabere, indi y'amasegonda 7 kandi ahagaze nabwo ari kwikora mu mabere ariko anambaye ubusa ku buryo bugaragarira buri wese, ndetse n'andi masegonda 7 arimo kwikinisha. Ati ku bantu bose babonye cyangwa bagizeho ingaruka n'isakazwa ry'amashusho yanjye bwite aherutse kujya hanze mu buryo ntatanzeho uburenganzira, bikuye ku mutima ndabasaba imbabazi. Bakunzi b'Ibendera TV, munyemerere dusoreze kuri iyi nkuru iri kuvuga mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko mu gisata cy'imyidagaduro, aho umuhanzi uzwi wamamaye ku zina rya Yampano yafunzwe iminsi 30 y'agateganyo. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse ko Rizagwira Florian wamamaye nka Yampano mu muziki afungwa iminsi 30 y'agateganyo. Yampano yatawe muri yombi tariki ya 16 Gicurasi 2026, yari akurikiranyweho ibyaha birimo gukubita no gukomeretsa ku bushake, gukoresha ibikangisho, kwangiza ikintu cy'undi, kunywa ibiyobyabwenge, ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi no gufungirana umuntu binyuranyije n'amategeko. Ubwo urukiko rwafataga umwanzuro wo kumufunga iminsi 30 y'agateganyo kuwa 9 Kamena 2026, rwagaragaje ko muri ibyo byaha 3 birimo kwangiza ikintu cy'undi, gukubita no gukomeretsa ndetse no kunywa urumogi bifite ibimenyetso bihagije kandi bikomeje bituma akurikiranwa afunze by'agateganyo. Ku cyaha cyo gufungirana umuntu mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ubwinjiracyaha ku bwicanyi ndetse n'icyaha cyo gukoresha ibikangisho, urukiko rwasanze nta mpamvu zikomeye cyangwa ibimenyetso bihagije byabonetse byatuma akomeza kuburanishwa. Iburanisha ryo ku itariki ya 2 Kamena 2026, ubushinjacyaha bwari bwarasanze Yampano aburana afunze iminsi 30 y'agateganyo. Icyo gihe we yari yaburanye asobanura ko ibyaha byose akurikiranyweho byagiye bigenda ndetse bimwe arabyemera, anavuga ko we n'umugore we bari barabiganiriyeho aramubabarira ndetse asaba ko byashingirwaho akaburana adafunze mu gihe cy'iminsi 30. Urukiko rwatesheje agaciro imbabazi z'umugore we n'ibindi byose Yampano yari yasobanuye, rwanzura ko azaba afunzwe iminsi 30 bishingiye ku bimenyetso byatanzwe. Ibendera TV rero munyemerere dusoreze kuri iyi nkuru, ariko kandi mbashimira gukomeza kudutega amatwi no kudushyigikira umunsi ku munsi, ariko kandi nkomeza kubasaba kudakuraho urushinge, mbararikira amakuru azabagezweho ku itariki 10 Kanama 2026. Mbifuriza rero n'amafaranga, amahoro n'umugisha bituruka ku Mana, mukomeze mubane natwe 5 kuri 5. Murare neza, Imana ibarinde. Ciao ciao.